kuryamana n'umwana yabyara umwana nabyara umwana wabyaranye ariko none umwana ukora ese wundi yashukiri cyangwa ndumva nta nibirenze ariko nanamuhamagara muhamagare singa ikintu cyanzanye no kugira ngo umbabarire let's forget about everything mujye umbwira ko nta kintu nigeze nkorera kibi cyangwa nta yindi nzi ko mfiteho I'm sorry amarira y'umubyeyi we amubereye umuvumo yirengagije impanuro z'ababyeyi yizerera mu rukundo none bimuteye ishavu singusukisha ngasigara nsa nabi ishavu series nino wabuze uburyo memukiye mama urugara twite bya nyami ahubwo urugara kajya mwibariza ikibazo kimwe ubu wemeye kunkunda nkurikira ubonanye ufite urukundo murayisanga kuri Milka TV mukore subscribe ubundi muze dutangirane ibintu byose tuvugaga nabyumvaga igihubiji irya mukuru riratinda ntirihera ishavu series Ukarara hanze bukira bugacya ukongera bukirirwa kurara ntazi utanabimenyesha kare umugabo mwiza w'umutima yasanze umugore adahari akora iki afata telefone akamuhamagara akamubaza ati habaye iki ko nakubonye hamaze kubona kwamaze ushobora bikoze ntapera na musasa wabonye muri telefone yawe yahe naraguhamagaye inshuro ebyiri zose ubanza wumvira nka mama ati bari ibintu baba bari nyine baba barimo barasaka ibintu byo gukora ibintu ndakubaza nageze hano matebora ambwira ko wagiye kandi ngo uvuze ko utazagaruka agarutse fata telefone ndaguhamagara bwa mbere camo iraninga ni wahitaho wako ari nguhamagaye urankupa wankupiraga iki wari uri mu biki ariko byo urawe arishimye ko wari umaze ibisi birutambona stress zagiye barambwira iki jyewe Karine nibere mu bibazo byanjye ku giti cyanjye nta wundi muntu wabifasha nawafasha kubikemura nawabafasha kubicamo nahisemo rero kuguha amahoro nkarwana n'ibibazo byanjye nkanashaka umuti wo kubikemura ngiye ngenyine kuko n'ubundi wowe niyo nabikubwira nta kintu bimfashaho ese kare nka ngubaze ikintu kimwe ko waramenye ko birasora umuhungu wawe nibyo bituma usiga ngo nshaka kunya hejuru ukumva ko nta noneho mwafashe mukamfungira mu gatebo gutya ku buryo nta jambo rimwe nafite ryo kubihoreza wari waragenze Sune nakumyeze yo kujya kwa Birasa. Ntabwo ariho nagiye niho ngaho utuze. Wari uri hehe nawe nkeneye kwamenya. Ariko ukeneye kwamenya uri umupolisi, ukeneye kwamenya uri mu iperereza. Ese ni umugabo wawe? Ukeneye kwamenya uravuka uri. Ntabwo ni umugabo wawe se? Ntabwo ni umugabo wawe? Umugabo wanjye. Ese ubundi reka mbanze nkubaze mbere yo kumenya aho nari naragiye. Nibe nanjye ntashye ndi muzima nta gikomere mfite. Wowe wabaye icyo aho ngaho. Sinanyere kuri akirete se hariya muza ngiye muri duce ngakubita intuzo. Hano akanuza hano kunuza kuki bambase nkahita nkomereka. Naho mbira cyane cyane cyose muvuze. Na akanuza gato. Akanuza ni kuta kunuza akanuza. Yini nayo nakubise naranyereye mu bitanu. Bitanu kunuza kuki bambase. Hari akurira vabo nyine utukabira muri dosha. Yini ahita ko akantu ko gakomereye nyine hano gato. Ndakureba nka kwishije. Unanyije se wundi nawo mwishije. Hello.
Bite se muganga wanjye mwiza? Umeze neza? Sha noneho wabera wamuriye umuti pe. Ubonye ukuntu ameze. Sha nawe wamugirira impuhwe. Ariko kuri jye biriya nibyo nifuzaga. Sha ubu nibwo wanyeretse ko ushoboye ubundi rwose narisigaye ngupinga. Kuko ibintu wajya gunkorera byabaga ari ibintu by'akanya gato. Ntisereke ibi bizaramba. Muga mana guhaya amafaranga yose ushaka sinje nsubirikanye nawe ayo ushaka yose ndayago. Sha umuti wawe ukoze nta kintu ngupinga gusa ndimo ntegereje igihe bizamara. Hey! Ibi ni ibya burundu. Umva nkuburiye byerebye. Kabisa. Sigaye muhonda inkonje mu mutwe urukano yararuhengetse wagira ngo ni ikimara mva nahise mbona n'ikiboko gihengamye ngaho azasubira mu biro yandikisha imashini azajya nsuzugura rero serati waje cyane aho ndavugana na wa musheri wawe ngo ngwara gusuhuza ni ruhumuriza ngo komera erega byose aho byose ni wowe se niba utarabashije kumutereta ngo umwemeze gihe narabahuje bisigaye ni ibyanyu mushore minota nyine ko uzifite ariko ubundi kuki utamera umwana nayo ngo yirike Sha narabimubwiye ko ari wowe urimo kudufasha ikibazo cy'uyu mugabo n'umugore we. Arakwemera nk'umuntu w'umuhanga nyine. Nzamuzane tugusure mbabarira, mbabarira. Mbabarira ngiye nagutereye agapira none nirwa gutera mu izamu ibyo birakureba. Turi kumwe arimo aranyumva ibyo mvuga byose turi kumwe nyine. Kwakize ubuse umugura imodoka akajya yitwara nk'abandi bakobwa beza bose utekereza ko utamufatishije ugiye kubitekerezaho ubwo ni umukundo ubundi mu rukundo iyo ukunda umuntu urahubuka ibintu byose ukabikora washaka ukazabyicuza nyuma uretse ko kurongora Latifa nta naho wazicuza ni umukobwa mwiza cyane regara cyane n'isugi buriye Nisugi pe mwana nje twaraganiriye ambwira ko nta muhungu uramukora urumva rero niwe wapfundiye agaseke gusa nyine nanjye nkanye kubukwe ugomba kujya ukora ibintu kandi ugomba baruca amafaranga make ruhumuri konte zanjye warazividuye umva uzi ko nta mafaranga asigaranye ho kanyago naje mbwira iki kimara cyongere kinsinyireshe nama nk'iya miliyoni 10 se sinde uyamarana iminsi Nuko uzajya mfata rura ruboko rwe nkamusinyisha ari ibindi se kimeze kirimo kirati nkonda kirakanira ibyiso cyakiriza kirira ikintu cy'ikigabuke warakimamirije umva reka nkureka ndabona ryashya no ry'umukobwa ubahanga harije uretse sawa turaza kongera kuvugana n'ijya kuza kubyama sawa meri sinagira ngo ushimire wumve ko ibintu byakoze da Sawa sawa mugoro mwiza. Mama ndarwenze. Hari ibintu ariko ntabashije gusobanukirwa ibiki. Umugabo washakaga kunshyingira ni uri muri aka gakino. None ni umurozi. Mama ushaka kunshingira umurozi ni umuvuzi gakondo umurozi se njya kubwira ko ari umurozi mbese buriya ni umuvuzi umuntu buriya ni umuvuzi gakondo ntabwo ari umurozi ntuzongere no gutuka umugabo we ngo ni umurozi reba igikorwa cyose aba yaradufashije ibi byose arabikora kubera wowe
Mama ubwo njye yari kunkorera ibingana iki? Agukora ibingana iki se kugomba kumwubaha ukaba umugore we ukaba umunyamabanga we barakubwiye ngo uzagende umushinga n'umushinga azabigukora. Umuntu wakoze ibintu bingana kuri birasa njye najye arashoboye arashoboye n'umugabo ushoboye. Ntabwo bishoboka. Buke? Ntabwo bishoboka sinshobora kubana n'umuntu. Kuko azagutwara kuri n'umupfumu n'inzu. Azandoge. Nyamara sherushatse wareka tukavana tukagenda. Niba ari ukwizirika twariziritse. Niba ari uguhangana twarahanganye. Ariko iyo abantu bahanganye ari babiri, habaho abantu batsindwa abandi bagatsinda. Uko mbibona rero tumaze gutsindwa aretse tukigendera. Nta hantu tugomba kujya. Habe na hamwe. Icyakubwira ibintu wumvishe bari kuvuga. Uzi ko no kuba umeze gutya ari bo babigizemo uruhare. Kuko bahoze babyigamba mbumva. Mwa ibyo byo ndabizi. Ntanubwo ari ibintu byo kwirirwa ubaza. Bikirirwa unashidikanya. Ushidikanya rwose. Ikindi kandi numvise Latifa yarubiye. Ngo nanjye agiye kumagurukira ngo ankomeshe ku buryo ngo nzibwiriza ngo ava muri iyi nzu. Ese jere kuzi ko ngukunda. Aho kugira ukomeze ubabarire mu maso yanjye. Nanjye ubwanjye nta kintu ndi kugufasha gifatika waretse tukavana. Umwareka kurambirwa. Ibi byose nibwo bigitangira reka gucika intege rero. Kubera ko umwanzi agucira ko Imana igucira kanzu. Mese sheri buri washaka guhangana ufite imbaraga zo guhangana. Ntabwo ngiye nzahangana. None? Kisi nyine mfite imbaraga zo guhangana. Ntabwo nzahangana. Nose nkomeze mbirebere gutya. Ku kuboko bagize gutya. Uku ni kuzima. Kandi nawe ufite amaboko. Noneho ikintu kibabaje hari n'ibintu utajya kuvuga mu buyobozi. Mbese nakuraho igihamya cyemeza ko aribo bakugize gutyo. Ibyo byo byiyonere. Kubera ko ibi byose Imana izabikemurira guma. Kandi ni ukuri kw'Imana ndakubwiza ukuri. Umugore waje hano ntahari n'inde. Ese ibyo umugore kubizana gute? Umugore wa Yesu. Kareka nkubwize ukuri sibyo? Nimba ari ukumusuzugura sigasuzugura. Njyewe ntabwo ushaka kunyihanganira kabisa. Reba ukuntu wavuye mu rugo. Ariko ushaka ngo bakubahe kugira ngo bigende gute? Wowe barakubaha ku iyihe mpamvu? Impamvu usanga wari ese n'umugabo wawe. Ese abagore igihe mwabaye mu rugo? Umugabo. Basi ujye ukora ibintu bituma bakubaha witwe n'umugabo. Ibihe se? Ngenda atirimuka aha ngaha umugore akinjira undi akinjira undi akinjira undi akinjira warangiza ngo njye Karine nkuba. Umugore usanga njye nkuba. Ugabanya urusa. Ni amagambo yo guhanuka. Gakire jya ugabanya urusa. Ariko wakumva naje umugore n'uyu tuza uguruka ugurukira hejuru. Wowe? Wowe wakumva naje umugore ntugende ntumere amababa. Wowe ubu ndi kukugendera buhoro ndi kukwigaho. Nugira umwaka nzagutsinda. Nugira Imana nzagutsinda. Uko ni koko. Ibyo se bishatse kuvuga. Shatse kuvuga ko hari umunsi nzakuvumbura. Umvumbura se mu gihe? Naho ibindi byo kwirirwa wigira shwishwishwi gake. Maze kurambirwa induru yawe uzajya ukora icyo ushaka, ujya aho ushaka, urara aho ushaka. Ariko nugera ku mutungo wanjye, urebe wirebe. Uwutinye nk'uko umwana atinya gusubira ku ibere rya nyina yacu. Ubu ngubu yaza kuba njye mfite umutungo. Ukoresha icyo ushaka nk'uko nanjye ngomba gukoresha umutungo wanjye icyo nshaka. Hanyuma twabanye kujya kujya umwaragiza imitungo yawe? Ntabwo njye nabanye nawe kubera imitungo. Ariko ikibazo cyawe usigaye umvangavanga. Umvanga gute se? Ngo sinemerewe kuvanga uri polisi. Uri diregiteri w'amashuri ku buryo umunyeshuri asohoka wasinye kuri papa. Biterwa n'ahantu ugiye. Ahantu ngiye rero ntibiba bikora kuko sindi umwana. Ntabwo ndi kibura buryo ku buryo ngenda nyoboza aho ngiye ngo ndifite ubwoba ko ndi buyobe singaruke. Ufite indangamuntu nkagira iyanjye. Urumva se ngo ugiye nk'umara ujya wagambanye n'umugabo ukaba uvuye muri ariko wagambanye n'umugabo wereka nkubaze ubu kuva twabana ni ukuba kutaranca inyuma nguca inyuma se bwayi njye ntabwo ndaguca inyuma ngiye gakire zane bibiliya irahirireho nyizane urahire ngo ngewe gakire kuva n'abana na Karine sindamuca inyuma nyizane birase ni bibiliya ni ijambo ry'imana ni darapo se Ok tujye ku murenge ufate inzara. Nzararira igihugu ntabwo nzara. Nyine tugende ku murenge ufate idarapo uvuga ati ngewe. Si idarapo ry'igihugu se. Si ryubaha se hari umuntu urikinira. Tugende nyine tugende. Ko bavuga bibiliya ugatinya. Ni uko uzi ko Imana yagutwikana n'iyo nda yuzuye ibyaha. Nyine kase wowe na
ese kumba natuhinganya kandi nawe kumba nawari niwe nange ndyo nagaro ningaburira niwe nagaro niwe nange ngibyo nihaye ubuzima so wowe ubundi byubuhutu imese umaze nago twarye imese umaze nago twarye aryaga sibyo ntasize irare wo muceri ntete n'izibishimvu ngo wasize neza tugaba wowe utanze posho kubera se cyabaze ko batarya gaba mamagara matibori muwaze ko matibori batarya gaba matibori n'ato ku neza bakoze wowe neza bakoze kubera iki nje kaseke nese bazako batari bangwe gikoma n'amagana biri igitunguru muri iki bakwa n'ikibazo bwo wenda ubwira ko ituma amaso iyi ariko Ceremony kaina ranyurukanya eh uje gutara mucyaro koko ai gitagaza ye se ko wajya ngo urabyishime nikoza bugikari kikoza buri soro kikoza kugipako ntawe uhagarika nawe no mu bid no mu masafuri hose akazi karagoye matebe nose kujije iki akoze iki so urumvira ko rene twafata ari byinshi uko nyine wahuze nyamagambo yawe aho ndari ufukuru ndi kuvuga none ijwi ryanjye byahinda nzi nako kubise so gwa buri munje ati bo yenda byaba byo kuko byari binakuriye urumva ariko mu byukuri so baranyirukana nanariyewe bihinye Wahishije se mbere ko birya. Cyangwa ugende ubanze iki? Eh, aramwe muzongiye kwinjira mu nzu ye. Kwa kose ni kuvugisha kuri. Muzona turi gukina. Cyangwa teori kumbeshya uri bya wenda ngo ndebe. Nasubwo kuva twata twamenye nari narimwe ndanaza ngubwira ngo baranyirukanye koko. Oya wogira ibintu byinshi byo kubeshya kugira ureba abantu. Eh, oya nabo ngo nja kukureba kuko ndakuzi. Barakwirukanye. Wenda byaba ari byiza. Nasigara nisanzuye. Najya bashaka no kuryanga haga kuko urangirira bikambabaza ka turi atubyumpa cangira inama nabo nkwamagaye ngo tuvuge ibyo bigambo ngo none no naraka cyaka inama zaje ushaka mfite agahinda karanyije kiba se none nibaze ko amafaranga yose ejo nzaje njya muri salo nagiye mba wa mukogo wansukaga hansuka ibintu nagira hanjye amafaranga ejo nibwo narebye wiyemera ngo uri umukire mbaza wa mudamu wano ndamaze mwe no bisukira ngara mu 2005 cyangwa nka bine byibuze so mwanga amahambi 12 yose n'ukuri da akuri yemera ko nda inanye mvaga n'abaye mu star uze byanashikoye byashikoye yewe ibaza none wacu none urabizi ko wanyu ugomba kujya n'ibyibuze ufite nakana amafaranga imyaka yose maze ikigero ujyanye iki wanye byo mbona bihora ari bishyashye n'ose makuru yandi umwara meza te wowe umeze ute ewa kandi no kuzanya kukadusura no kuzanya kukadusura kose nawe ubundi ntabwo byoroshye ahangaha ubuyobozi birabuze ubu numva unteye ubwoba ninde baroze bamuroze ibiki se kandi bari baramuroze afite n'ukaga indagara indagara neza nose mwamenye uwamuroze cyangwa n'uwo nyoko ubwo se urumva wakiriye ubwo bazanye ikakuze kuko nta wundi muntu wabikora ibyo bintu mbese wumve ngo ni mu rugamba rwo kubana n'uwo niyo mpumuro mbiye ya umwari nkabasha kuyikama nkabasha kumukamaringa kugira ngo batuducisha mu ijisho mbese wumve ngo ni urugamba rutoroshye none se birasa
kuki niba mwaramenye ko bamuroze kandi nawe ubyumva kuki utashaka umuntu umuvura yewe byose niba harabayeho kurogwa njya numva ngo watanze umuti urogora burya n'uwica yawe utanga no gusenga birashoboka ariko nanone se niba ari uburwayi kwivuza hari ikibazo ikintu kiswe uburwayi kukivuza numva njye nta kibazo kari bose niba hari uburyo wazamfasha wenda ukanza ukabikora ukabimfashamo niba hari ahantu ugenda wenda waba uzi wamwumvihanira bakamuvura gusa mfite ibintu byinshi nkeneye kukuganiriza kandi nzi neza ko nabonye ko ushobora kumfasha bigakunda kuko buriya none se birasa ubundi wowe mama wawe we mubanye gute ko numva niba yararose umugore wawe byanze bikunze nawe ubwo nk'ubwo ntimubanye neza nibwa buryabya nyine we ntaza bashaka umwari ntabwo ushaka waragira ati niba ushaka ko tubana neza irukana umwari nta kindi tubanye buryabya nyine ni uburyabya ni ukumwereka ko ndi iruhande rwe nukumwereka ko ndi mu ruhande rwe ariko ukunde nawe urabyumva ntabwo nabyumva nk'ukita byinshi rero birasa komeza ushikame ukomere kigabo kandi ubu ngubu nyine umwari nibwo agukeneye kuko iyo umuntu ari mu kibazo nibwo aba akeneye umuntu umuba iruhande wa nyawe umuntu we w'ingenzi si byo nanjye ndaza gushakisha uburyo kinazatoroka agakire kuko niba hari intambara ndwana iyo mvuze ko nje iwanyu ugakire biba intambara utayibuka ngo iby'amafaranga ugasanga bizanyemo induru ariko icyo nagusaba nyine b'umugabo umugabo ntabwo ari ukuba umuntu yambaye ipantaro gusa umugabo ni umuntu uba ubasha kwikura mu magorwa cyangwa se akabasha kubana n'uri mu magorwa kandi wenda ari intabwa ariko we akamwereka ko amuri hafi nta muri kongera niyo ndayumva rero ni ukuzajya unyuzamo byibura nawe ukadusengera tukareba ko oya byo ndabikora gusengera abantu n'ubundi bihora mu nshingano zanjye noneho iyo bigeze iwanyu ho mwahindutse nk'abana banjye ntacyo ntakora ku bwanyu rero hari ibintu nshaka kuzakuganiriza kuri uyu nguyu witwa ngo ni mama rwose mbumva namaze guhitamo ko nta wundi muntu ntazaganiriza ibi bintu wundi wo hasi uretse wowe ariko n'ibizi nagundiye nazashaka kandi nkaza kukureba ariko uramutse natwe ariko ibyo ngibyo byo ntabwo tuzabivuganira aha ngaha ariko biranamaze nushaka uzaze tunabivuganira aha ngaha rwose nta kibazo reka nshakishe uburyo ki nzanyaruka nibi naba ngombwa zanabikubwira na kakuza kakuze ndamutinya nawe mba maze ashoti ubwo hatangiye kuzamo n'ibintu by'uburozi ariko nta kibazo nzaza ndashakisha uburyo ki nzanyaruka vuba aha nganze mbarebe ngaho unsuhurize umwari ukomeze umube iruhande ndamusuhuza kandi murakoze cyane sawa ndetse ntabwo guhembye amemba aragiye nk'ati ibikombe namennye urumva hari iteremutse namennye yigera hano hari ibintu agiye nkora ubu nangira serire bazayimata yego atari icyo wayivunye ye hari ikirahure cye namenye muri cya telefone umva ari minutu nshu n'igihe akunda ukora nyine ukavuga ngo mabu mbabarira ukagira ngo arakubabarira yewe nta mbabazi z'abamabuja ni babi vuga cyane none akaruka gucishemo n'inkoni none ugomba kugenda none ngo ushake inama zanjye harya ni ukureta inama gusa njye nta nama naguha da gusa ndatunguka imbere hari nta mukecuru mvuga ngo iki noneho uranyurira amashuri wize ntacyo akumariye wabaza gukora akazi ko mu rugo ufite ubumenyi bwo mu ishuri urase n'ubumenyi ejo undi mama yarampamagaye arambwira ngo nasubire nkakora mu bazungu mu cyongereza ngo mfite ngo kirahagije nanjye rero icyongereza n'ukuntu nimereye mba mbona ameze nk'ayandi matibure nshaka kwikomeza nimera amatibure njyewe akazi nakora karimo kuza unigagura nka nk'uyu nta kibazo nyine ko urabona urabona ntacyo atwaye urakaye si umugore ariko kuva nta bumenya n'ubwa mbere mbonye arakaye waba uzi ibintu bidakwiye si koko wakoze mu bazungu
Akwanye n'abazungu ahubwo ushaka kumfata ku ngufu nabo ariko rega ndi mwiza wowe nuko wanciye amaza kurandikeza dore ndanatitira umva nk'ukuri umva ndoroshye abandi bari kamubwira umuntu ushaka kugufata ku ngufu ubwo bwenda bukemanga bose wowe iyo urebye ubona wuzuye uri igikuri n'ukuri yakuba igikuri se no kuba umuntu afite ubumenyi cyangwa ari mwiza bihuriye amaguru yawe yose ni imoso ibyo ngibyo ntabwo ngiye burareka nkubwire reka nkwereke wenda kugira wenda manzi kataru kugira utagira ngo ndire kukubeshye ntambugira ku idirishya ugaruke mbabarira sha ntabwo ndi muri muntu n'ukuri sinakoresha numva ko bimbye kumbwira ngo ukore iki nyamwira ngo izenguza sinakizenguza urababaye pe ndabibona nose njye kugusabira imbabazi kandi ikindi buriya amafaranga karinama aho utamura ari abazungu buriya abazungu ni abagome baragukoresha nk'iponda si n'abazungu bari abandi bari abanyakenya ni bake ubu nzi n'igihugu baturukagamo n'abashinwa baranyweshaga nari meze nk'ikimashini ariko hano byibuze ntuzi ibyo mu gakoropa nkakubura nkicara tukayavuga njye nkunda nta hantu buramvuga ahandi niho uvugaga uvuga iki se uvuga iki hariya uko avuga idahiye rero ngiye ntambabazi nagusabira kumahura ntiyanyumva gusa igihe nawe dutandukanye ihemateho kandi we muranarambanye kurusha gihe nshamanye igihe kinini n'uriya mugore none arakwirukanye ariko reka guha inama n'ubundi waje ngo nguhe inama databuja ntimugira we ntabwo turagira ashaka ariko umufiteho amabanga menshi ku byo nyavuze nawe twahita tujyana ariko sinshaka gusenya urugo rw'abandi ntabwo ibyo byanzanye mwegere egera agakire mubwira ati nsabira imbabazi nutansabira imbabazi ndabwira ko ari n'amabanga yawe yose mama byagushimisha wakwemera uhumuriza ku neza buriya ko rero dusigarijeho amakiriro ubu ntabwo ubona ibintu arimo kudufasha hari umuntu uheruka kugusuzugura ariko koko ngo witurwe ineza n'uwo yagiriye abagira imana niko madaha nako mukobwa urumva mvuga ngo uri amasugi ninde uyoboye ko shema yakuriye mpanumve yakumaze ahubwo nahora n'ibibazo mama ntabwo ibyo ari byo bivuze yuko njye najya gushyingiranwa n'umurozi kandi mbibona ibi nakora w'isugi niwe akeneye ahubwo ibintu bizankora nagenda ajye gushaka ayo masugi iwe njye nta n'ikibazo mfite kuko maze kubona ibintu yakoreye birasa sinshobora kubana nawe kuko mama nubwo nari mbizi ko ziba ntuzankura amata mu kanwa niwe rero noneho kuva kuri isaho bimenye niwe kandi ubishaka utabishaka agufiteho ububasha kuko yagutwara utanabizi si wabigira n'ibiki ntibikira neza za ndoga nshorere nk'ihene ubu urabona umuntu arimo aradukiza abanzi afite izo mbaraga wowe ntabwo ushaka umuntu udukoreho igisuzuguriro ye ruhumuriza se agutwaye iki kuba ari umuganga gakondo akora ibintu bye neza nibyo bituma utamushaka uzamushaka ubikunze utanabikunze uzamushaka ahubwo arambwiye ngo ikintu cyose tuzashaka ngo nidushaka n'uriya mukobwa witwa umwari tumusabe imbabazi zo kuzimira ngo tumwigarurire nyuma y'ibyo kumunutsa ngo niba ibyo nta kintu byadutwaye ngo tumukoreshe icyo twishakiye ngo amuhindure nk'umugabo oya mama ntabwo ibyo nawe nabyemere murashaka iki ahubwo reka njye kubera ko wowe biriya wamaze kubikora ibya birasa nanjye mububasha nkore icyo nshaka ku mwanya ariko se warangije ibyo mama mba rero nkubwire mwana wanjye ubundi umwari umufiteho ububasha bwose kugeza kuri za uretse kumwica ntabwo nzamwica uzamwice uruho yo mva se mbivuga ngo iki buri munsi ushatse wamukuramo ijisho ejo ukamukuramo gake gake nk'uwica inda akababara ariko kumukuramo umwuka ngo apfe burundu ntabwo ibyo nabikora yarambujije pe ntabwo ibyo nanjye nzabikora na birasa kandi ntabwo agomba gupfa agomba kumera kuriya babeho kuriya bababaye umwari ngiye kumubabaza reka twihangane tubihorere batubabaze uko babishaka aho kurira tubasekera yashiri njyewe ni kuri kamara amaze kubirambirwa njyewe ndumva twabarekera niba ari imitungo niba ari amahoro
tukagenda natwe tugatangira ubuzima bushya. None urashaka umuntu kandi Imana anadushyigikira. Nyine tugiye. Cheri twareba ahandi hantu tujya. Umwana cyari muzima. Nta na rimwe nzigira nsohoka muri ibi bintu ngo ngende. Nta na rimwe. None ubwo. Umeze mbirebere gutya singira ikintu mbikoraho. Byihorere. Byihorere. Inzu data yasize urabibonye ko twayivuyemo turagenda. Iyi nayiguze nyuma. Ubwo ntibigeze babimenya. Kumbwira ngo ko wabasize iriya bakongera bakagaruka bakagusanga aha. Ubu tubasize nabo bakongera bakadusanga aho twajya. Cyane. Wowe ujye ubabona ubona bakeneye imitungo cyangwa n'ubuzima bwanjye bakeneye. Kutubuza amahoro gusa. None. Erega niko abakozi ba Shitani bose babaye umwana. Shitani abakozi bayo nta kandi kazi bakora. Nta kukwirwa babuza abantu amahoro. Nta kindi rwose. Ngiye kumubabaza ku buryo azajya areba ikiremwa muntu akiruka, yareba inyamaswa akiruka, yareba itungo ryo mu rugo akiruka, hahandi n'imbeba izajya imukoraho akikanga ko ari njyewe. Ngiye kumubabaza umwana wanjye. Hahandi azifuza yuko isi isa dukukamira. Uyu ni we Latifa nashakaga. Ngiye kumukorera agashya. Azajya ndeba yiruke. Ibyo ngibyo naryama ndote. Ubifitiye uburenganzira uko ubishaka aba ari kumugenza. Nushaka umbwire ubisabere ubumurizi. Kuko arabishoboye. Nta kibazo. Ngiye kumukorera akantu ku buryo no mu nzozi nazajya ndota ndeba yirukanka. Nkunda kuvuga ngo bahemeye abazi kurunguruka. Uzaho baduhereye, uzaho umwari yampereye ajya gushaka kuncamo akaguru. Ngiye n'umukoreho icyo ushaka. Ibintu ngiye kumukorera. Nushaka uzamuca akaguru, ubundi muca agatoki, ubundi mukuremo ijisho, ubundi mukure amenyo. Ubundi namara gusigara ameze nta n'uwamunyweraho amazi na Shema atamwemera. Nashaka azicira. Azivana ahangaha agenda ajya kwiyahurira iwabo. Aziyahuriye cyangwa akamanuka muri etaje. Aziyahurira iwabo urajya ngo azaguma aha. Nkaje nkwereka ibyo ngiye kumukorera. Ndahera uyu munsi. Nta mpuhwe mufitiye. Azajya ndeba ahunge. Ureka ariya amagambo yivugishaga. Ndakeka ibyo tumaze gukorera birasa bimaze kumuha isomo. N'ubundi ushaka kugenda yaciye bugufi. Reka nanjye nze n'urushyi wihimure. Nkunda kuvuga ngo ibintu byose ni ugusenga. Reka ari naho ngera nkumva gusenga birangiye. Utazongera. Ni ukuri pe. Utazongera kuvuga ibyo bintu. Mbabarira ndakwinginze. Kuko ndi kumva bari kuvugana baje hano. Ushaka kuhaguruka bigende. Sheri ntabwo nagusiga wenyine. Si bari kumpamagarira iki? Kanze nkwereke mama. Ugomba kwihorera. Bara ni inzigo. Ni abanzi, ni abagome. Ni abagambanyi, ni abantu babi. Bariya bazankizwa nuko napfa gusa. Naho mu gihe ngihagaze ngihumeka roho yanjye ikirimo nzajya mbakanda mbakunyure. Ubundi bazajya barya ibyo nshigaje. Ikibazo afite ubwoba bw'umuntu witwa Karine ushobora kuzabyivangamo gusa. Ariko ndabizi neza ko Karine atandusha imbaraga.